Ihame ry'umunsi, nk'uko mubizi, turi mu mwaka wo gukira ku buzima bwawe, ku bugingo bwawe, ku gihugu cyawe, aho uri hose. Mbese ufite ijambo ry'ibyiringiro? Ufite ijambo ry'ibyiringiro ku munsi mubi? Ufite ijambo ry'ibyiringiro mu gihe wihebye? Umvira ijambo rero ry'abanyamasezerano uzajya uhamiriza. Iri ni ihame rikomeye. Yesaya 57: "Kuko Umwami Imana azantabara, nicyo gituma namwara, nicyo gitumye nkomera, nicyo gitumye mu maso hanjye hakomera hakamera nk'urutare, kandi sinzakorwa n'isoni." Uyu munsi, wowe wari uri mu bihe bigoye, wowe wari uri mu bihe bikomeye, wowe wari uri ahantu nawe ubwawe warebaga ukabona nta cyerekezo gihari, hagarara muri iri jambo, ubwire Satani ngo: "Kuko Umwami Imana azantabara." Umubwire ngo: "Nagasebye, ariko sinyisebye. Hari ijambo rivuga ngo Umwami Imana azantabara." Umubwire ngo: "Umwanzi wanjye yakavugirije impundu kunesha, ariko nta kizivugije, kuko Umwami Imana azantabara. Nubwo yazivuze, ejo azaceceka, azaceceka Umwami Imana yantabaye. Kuko Umwami Imana azantabara, nicyo gituma namwara." Shoje nkubwira ngo ibuka uwo uri we, biri mu bigize amahame. Shalom.